Yesu ashimwe. Twongeye kubaha ikaze mwese abadukurikira kuri aya masaha. N'ubundi ni twebwe itorero rya Prayer Palace tubaha ijambo. Rero tubaha ikaze, Imana ibahe umugisha. Reka dutangire dusenga. Data mu izina rya Yesu, Imana yacu y'imbabazi nyinshi, Imana yadukunze kaduha umwana wa Yesu Kristo kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Mwami, turagushimiye iki gitondo, tugushimiye n'uyu munsi wemeye ko twongera gusangira ijambo ryawe. Mwami Imana ikomeye, tuguhaye icyubahiro. Ndagushimira kubwo umuntu wese ukurikira ijambo, ukurikira inyigisho. Ndagushimira kubo ijambo rikomeje guhindura. Ndagushimira ku mirimo n'ibitangazo ukomeje gukorera Mwami wanjye muri twe kugira ngo tumenye kuriho kandi uri muzima. Mwami, turabigushimiye. Twemerere Kristo n'uyu mwanya ijambo ryawe rimanukane imbaraga, rihindure, ribohore, rikize, rikora imirimo n'ibitangaza, riruhure urushye mu izina rikomeye rya Yesu. Mwuka w'Imana uganze, imbaraga zawe zigaragare, tangirane natwe Kristo. Ubuntu bwawe bukomeze kudutwikira, bukomeze kuduhishurira ibihishwe byo mu bwami bwawe. Amagambo yawe azana ubugingo Kristo, ukomeze kuduha inyota n'inzara yo kuyashaka, yo kuyasoma, yo kuyahishurirwa mu izina rikomeye rya Yesu. Urakoze rero kubw'uyu mwanya. Mwami, nyemerera umuntu ukurikiye, waba urwaye ijambo ryawe rimanukire kumukiza, waba uremerewe Mwami aruhuke. Ijambo ryawe rirambwira Kristo ngo amavuta wasizwe nayo kubohora imbohe, nayo guhoza abarira. Mwami, turakwinginze kuko udahinduka, kuko ijambo ryawe ari ukuri, ari rizima, rimanukire gukora imirimo n'ibitangaza. Turagushimiye rero, tuguhaye ikaze Mwuka wera w'Imana, ubane natwe. Tugusubije icyubahiro cyose uno munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Turabashimira mwese abakomeje gukurikira ijambo ry'Imana, abakoze kwishimira amagambo y'ubwami bw'Imana. Imana ibahe umugisha. Turashimira Imana rero, n'ubu dutangiye ukundi kwezi, turi mu cyanditswe nicyo duhagazemo ku kwezi kwa 10 kivuga ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Ni ijambo riri mu Baheburayo ibice 10:38. Niyo jambo tugiye kuibandaho. Tuzabona n'abandi magambo, ariko nicyo cyanditswe duhagazemo, dushaka kuvuga ngo umukiranutsi w'Imana. Ni Imana yivugiraga ubwayo, iravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Haleluya. Umukiranutsi wanjye, umukiranutsi w'Imana, uyu muntu wemeye gutanga ubuzima bwe akabuha Kristo, niwe Imana ivuga. Uyu wemeye gukurikira inzira y'Imana avuga ati umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Imana ivuga kwizera, itatubwira kwizera ikintu icyo ari cyo cyose, itatubwira kwizera umuntu cyangwa ikintu, ahubwo iduha kwizera amagambo y'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Kwizera, tujya twitiranya kwizera, tukakwita umuntu akavuga kwizera yajya mu byifuzo cye cyangwa mu marangamutima icyo yifuza, akagitindaho, akumva ubwenge bwafashwe n'uko kwifuza kwe n'icyo kintu yifuza, akaba yagita kwizera. Noneho cya kintu yifuza atakibona, kwizera kwe kugacogora, cyangwa icyo kintu yari yizeye nyine kubera ko ikintu cyose umuntu yizeye ntikigira umumaro. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Kristo niwe twizera, ko niho tuboneramo agakiza. Haleluya. Mu Baheburayo 11:6 haravuga ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho, ikagororera abayubaha, abayishaka. Haleluya. Imana irivugira ngo kugira ngo Imana inezezwa n'umuntu yizera. Ngo umuntu utizera ntibishoboka rwose, ntibishoboka na gato ko abasha kunezeza Imana. Nyamara ibyo twifuza byose, nyamara ibyo dushaka ku Mana, nuko tuba twabanje kuyinezeza. Iravuze ngo kubwo umukiranutsi wanjye nta kindi kizamuha kubaho, nta kindi kizatuma ubuzima bwe bubaho, nta kindi kizamuha kubaho anezerewe, kubaho yumva afite umudendezo, kubaho yumva yishimiye kubaho nyine, kereka kwizera. Kwizera, iyo twizeye Imana biduhesha umunezero. Kandi kwizera mu Baheburayo ijambo turanizi cyane, rivuga ngo kwizera, reka dusome umurongo wa 1. Umutwe uravuga ngo kwizera icyo ari cyo, icyitegererezo cy'abizera nyakuri.
hari abantu mu gitabo cy'Imana abantu batubanjirije noneho muri iki gice cya 11 rigasobanura ukuntu babayeho kwizera. Ariko ngo kwizera definition yako kwizera icyo ari cyo ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya yuko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Haleluya. Iyo tureba ikintu ntabwo twavuga ngo turakizeye kandi tukireba, ahubwo kwizera ubusobanuro bwacyo ni ukwizera icyo tutareba tukakizera nk'ikiriho. Tujya kwizera Kristo twamwizeye tutamureba, ahubwo twumvise amagambo y'Imana twarayigishijwe turangije turamwizera tumuha ubuzima bwacu twizeye Kristo tutareba. Uko niko kwizera ibyo tutabona. Ni ukuvuga ngo nubwo utabirebesha amaso ariko urabifata urabireba nk'ibiriho kandi utabibona. Niko kwizera. Imana niko ishaka ko ubuzima bw'ubwami bw'Imana, ubuzima twakurikiye bw'agakiza, niko Imana ishaka ko tubaho. Ngo nicyo kizaduhesha kubaho. Haleluya. Nicyo kizaduhesha ubuzima, nicyo kizaduhesha kubaho dufite intumbero, dufite icyerekezo, kuko umuntu udafite icyerekezo ntariho. Kenshi abantu ubuzima bwashaririye cyangwa banze cyangwa bumva kwiyahura n'abantu batareba imbere, n'abantu badafite ibyiringiro byo kubaho nyine, ntacyo babona imbere, nta vision, nta cyerekezo. Uwo muntu ameze nk'uwapfuye. Haleluya. Ariko muri Kristo Yesu inyungu irimo mu kumwizera nuko tugira ibyiringiro byo kubaho mu buzima tutareba, noneho tukanezezwa nk'ababurimo kandi budafatika. Nibyo rero abantu bita ubuswa, nibyo abantu bita ibintu bitarebeka. Akavuga turiya muntu ameze ati arareba iki. Haleluya. Kubera ko turi mu buzima bw'umwuka. Ijambo ry'Imana ngo mu buryo bw'umwuka turi mu ijuru. Umuntu wabwira icyo kintu yakumva utari muzima mu mutwe, ariko kwizera kumpamiriza ko yewe ndi mu ijuru mu mwuka. Kuki mbyizera? Twizera iki? Twizera ijambo ry'Imana. Ntitwizera ibyifuzo byacu, ntitwizera abantu, ntitwizera ibyo twumva twifuza, twizera ijambo ry'Imana nk'uko Imana yarivuze. Twizera Imana yonyine. Ngira ngo dusobanukirwe kwizera muri izi nyigisho, kuko Imana ivuze ngo umukiranutsi wanjye azabeshwa no kwizera. Kwizera ni iki? Imana ivuga kwizera y'ubwayo, kwizera Kristo nicyo kizabeshaho umukiranutsi. Kubera iki? Iyo twizeye Imana tutareba tukayizera biciye mu ijambo ryayo, tukavuga ngo ni ukuri, ijambo ry'Imana ni ukuri. Kubera iki tubyizera? Ikiduhesha kwizera ijambo ry'Imana nuko mu byanditswe mu gice cya mbere havuga ngo ibintu byose byaremwe n'ijambo. Imana yavuze ngo nibibeho bibaho. Haleluya. Rero iyo twizeye ijambo ry'Imana bibaho. Ijambo ry'Imana ryo ririmo ikintu cyose rivuze. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo kuko nk'uko imvura igwa igatosa ubutaka bukameza imbuto, ngo niko ijambo ry'Imana uko rituma uko rimanutse ridashobora gusubizayo rutyo, ngo rizasohoza icyo Imana yaritumye. Kubera iki? Iyo turyizeye rirema icyo rivuga. Kwizera kwacu niko gutuma ijambo riremwa rikora igifatika. Rero twizera ijambo kubera ko niryo Mana. Ijambo niryo rirema ibyo twifuza. Iyo ntabwo twifuza nk'uje ngo nizeye kuzabona amafaranga, nizeye ko nzagira gutya, ubwo nizeye ikintu. Ariko iyo nizeye ijambo ari ryo Mana, ikintu nifuzaga kizanwa n'ikijambo rikivugaho. Haleluya. Imana yashishimwe cyane. Turashimira Imana yaduhaye ubuntu bwo kuyizera, ikaduha umwuka wayo tukayizera nk'Imana iriho. Aricyo kiduhesha kwizera ijambo ryayo. None ijambo ryayo rikatubera ubuzima, rigahindura n'icyo ubona umuntu ukavuga utari kuri ya muntu ko yari ari kera atarakizwa, ataraguha ubuzima bwa Kristo, ataramenya Kristo, bitandukanye nuko ari uyu munsi. Kubera ko ijambo ryaramuhinduye, yararyizeye, rimuzanira ubuzima mu buryo bw'umwuka no mu buryo bufatika. None ugasanga umuntu aranezerewe, arakeye, kubera ko amaso ye, haleluya, amaso ye y'umwuka arareba ibindi abantu batareba. Kandi ijambo ry'Imana ryo rivuga byiza, rivuga ubuzima, rivuga ibyiringiro, rivuga kubaho guhoraho, rivuga guhumuriza,
rivuga byiza. Noneho amagambo meza y'ubutumwa bwiza tumva kubera ko yizera agahindura imitekerereze yacu, akaduhindura ubuzima bwacu, agahindura uko twagendaga, agahindura icyerekezo cyacu, akatuvana mu byaha, kuko urupfu ruzanwa n'icyaha. Haleluya. Niba urupfu ruzanwa n'icyaha, ubutumwa bwiza nabwo buzana ubuzima. Iyo twizeye rero amagambo meza y'Imana tugira ubuzima. Nigereje Imana ivuga ngo umukiranutsi wanjye, uyu muntu wizeye Kristo azabeshwaho no kwizera nyine, amagambo azamutunga. Mwibuke Yesu yaravuze Satani ashaka amugerageza avuga ati umuntu ntabwo atungwa n'ibyo kurya gusa, atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Kubera ko kanwa k'Imana, ijambo ry'Imana iyo turyizeye bizana ibifatika. Turyizera nk'ijambo rivuye mu kanwa k'Imana, none uko turyizera nuko turyatura rikazana ubuzima bufatika, tukazana niho bitangarije by'ubwami bw'Imana. Ushobora kumbaza utese ubu twizere gusa two gukora cyangwa two kugira ikindi ntambwe dutera? Oya, ahubwo ijambo ry'Imana iyo turyizeye rituyobora icyo dukora, kikaduhesha igifatika. Haleluya. Riduteza intambwe. Uko kwizera kudutera gutera intambwe y'igikorwa. Ntabwo wavuga ngo ndizeye gusa udakora. Ngo kwizera kutagira imirimo, niko ijambo ry'Imana rimbwira, kuba gupfuye. Rero kwizera mbanza kumva, hanyuma nkizera, hanyuma uko kwizera kukantera icyo nkora. Haleluya. Nizeye ijambo ry'Imana kuko Imana yarambwiye ngo ningende mbwiriza abantu ubutumwa bwiza. Ndabyizera ko ijambo ry'Imana ishyize mu kanwa kanjye rizana ubuzima, rizana ubutumwa bwiza nyine. Ni ubutumwa bwiza buhesha abantu agakiza. Ariko sinakwicara ntarivuga. Kurivuga kuntera gushaka aho ndivugira, nkaza hano kuri televiziyo nkabwiriza n'ahandi, cyangwa nko gutumira nkakubwira amagambo. Kwizera kubera ko nizeye ko ijambo Imana impaye rifite icyo riza guhindura muri wowe, niyo mpamvu ntera intambwe. Imana yacishimwe cyane. Niyo mpamvu ntera intambwe nkavuga ngo reka ngire icyo kora, kubera ko Imana yansezereje ko nizeye ijambo ry'Imana rimbwira ngo nimbwira abantu bazakizwa, ningende mbwira abantu ubutumwa bwiza. Kwizera rero kuzanwa no kumva, niko ijambo ry'Imana rimbwira. Kwizera kuzanwa no kumva, ariko kumva amagambo y'Imana. Uko numva amagambo y'Imana ndayizera, uko nyizera nkayatura nkayatekerezaho, binzanira ubundi buzima, bihindura ubuzima bwanjye. Mwibuke muri Yoshua igice cya mbere, Imana yaramubwiye imuhagurukije ngo yambutse Abayisiraheli. Imana yaramubwiye iti rero aya magambo yo mu gitabo, aya mategeko uko nayabwiraga Mose, nawe uyasome cyane, uyatekerezeho cyane, hanyuma uyavuge, uyature, ngo niho uzabashishwa byose, niho uzatsinda urugamba, nta muntu uzabasha guhagarara imbere, niho uzagira amahirwe aho uzajya hose. Aya magambo y'Imana, Imana ishaka kuvuga ayasome, ayumve, hanyuma kuyumva kumuzaniye kwizera. Uko Yoshua yumvise aya magambo, nta ntwaro yindi yari afite nkunze kubivugira ijambo, nta kindi kintu, ariko yizeye amagambo ko Imana yavuze. Iravuga ati kubera ko ari Imana ibivuze mu kanwa kayo, ndabikora nk'uko ibivuze, kandi nzabona ibifatika byo mu ijambo ryayo. Ntiyavuga ati bizagenda bite, ntiyavuga ati ibyo bintu ntibyumvikana, kuki atambwiye gufata amasasu, kuki atambwiye gufata intwaro zikomeye, akambwira gufata ijambo. Ariko kubera ko ari Imana ibivuze, ni nayo ifite imbaraga zo kubisohoza, gusohoza icyo ishatse kuvuga. Twebwe icyo dusabwa ni ukumva amagambo y'Imana, tukayizera, hanyuma tugategereza icyo iryo jambo Imana iritumiye icyo rigiye gusohoza. Mwibuke nyina wa Yesu Mariya amaze gusurwa, amaze kugendererwa na marayika amubwira ati ugiye gusama inda, ati kandi umwana uzabyara azaba ari umwana w'Imana. Noneho Mariya ngo yibuka ko atahuye n'umugabo, nta mugabo yaryamanye nawe, ngo aramubwira ati ibyo bishoboka bite? Haleluya. Ariko kimara kumubaza yibuka ko ari Imana iri kuvugana nawe, ni marayika w'Iteka Imana ivugana nawe, ngo marayika aramubwira ati umwuka w'Imana azakuzaho. Ibyo ayo magambo yose arava mu kanwa k'Ishobora byose. Iyi bivuga ni ifite n'imbaraga zo kubisohoza. Mariya kubwo kwizera Imana no kubaha Imana aravuga ati umuja wawe ndabyemeye. Abyemejwe nuko bivuye mu kanwa k'Imana, kandi abyijejwe nuko kubera ko ari Imana ibivuze ni nayo izabisohoza.
ntibisaba gutekereza inzira bizacamo, ntibisaba. Kenshi tubuzwa kwizera no kuzana ibitekerezo byacu tugatangira kuburana, tukaburanisha ibitekerezo byacu ijambo ry'Imana, ibitekerezo byacu tukaza kuvuguruza icyo Imana yavuze. Ariko iyo turyizeye nk'uko yarivuze, iri jambo rirasohoza. Niki Imana itubwira ngo mumere nk'abana bato, ngo abantu batameze nk'abana bato ntabwo bazabona ijuru. Kubera ko umwana niba yiringira kizera umubyeyi we ko icyo amubwiye ari ukuri kandi azagikora, niko twakagombye kuba natwe tumeze imbere ya Data, imbere y'ijambo ry'Imana. Kubera ko Imana itubwira iki, ni nayo izabisohoza, ni nayo izabikora. Haleluya. Ntishaka no kudushidikanya ngo niba twigera Imana, niba dusenga Imana, twizere nuko iriho. Kwizera rero kuzanwa no, hari igihe tuvuga ngo kwizera ni impano, ariko umuntu wese wakire Kristo afite izi mbaraga navuga zo kwizera. Uyu muntu uhora wibwira amagambo y'Imana, aya magambo y'Imana hari icyo akora muri wowe, agahindura ibitekerezo. Aya magambo y'Imana iyo tugwije muri twe, mu mitima yacu, akaba mwagwiriye mu bitekerezo, aragenda akarusha imbaraga bya bitekerezo biduca intege, bya bitekerezo by'ubwenge bya logique. Hari inkuru z'umugabo umwe, ngira ngo ntabwo turi butinde tujya muri ayo magambo menshi, ngo inzara yarateye muri Syria, ngo inzara iratera, abantu batangira kuryana bikomeye cyane, inzara ikabije. Noneho igihe kimwe Imana irabireba, yohereza umuhanuzi wayo Elisa, ngo aragenda avuga ati nubwo mubona bimeze bityo, nubwo nta inzara ikabije itya, ngo ariko ejo nk'iki gihe ngo indego y'ifu ngo izabigura shere kimwe. Ni nko kuvuga nk'ibikombe bibiri, tuvuge n'urugero, izabigura nk'ifaranga rimwe. Abantu bari ntibavuga bati se iyo Mana ibivuze yabihera he mu nzara ingana itya? Ngo ariko hari umugaragu w'umwami, ngo aravuga ati ariko abishyira mu bwenge, abirebesha amaso y'umubiri, aravuga ati ariko nubwo Imana yakingura amarembo y'ijuru, ibi bintu ntibishoboka. Ngo Elisa aramubwira ati uzabireba, uzabirebesha amaso yawe, ariko ntuzabiryaho. Izo nkuru murazizi abasoma Bibiliya. Ngo noneho Imana icisha mu nzira zayo z'ubwenge zitari mu bitekerezo by'abantu, kugira ngo isohoze icyo yavuze. Kuko iyo izi nzira zayo, icyo dukeneye kwizera ni ikivuze. Ikitubuza kwizera nuko dushakira gushaka inzira bizanyuramo. Si ibyacu kumenya inzira, kuko Imana ikiranuka, Imana y'ubwenge, ifite inzira izabinyurizamo, ifite uko izabikora. Ntabwo tuyifasha guca inzira, ahubwo twizera ijambo ry'Imana, tukavuga ngo Imana ikiranuka, ijambo ryawe riratubwira gutya, niyo mpamvu rizasohoka, kubera ko ryavuye ku mukiranutsi. Ni Imana ikiranuka mu byo ivuga. Ijambo ry'Imana ngo hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'Imana bizasohoka. Warahirwa wafashe ibitekerezo byose akabikura mu bwenge bwe, ariko akavuga ati kubera ko ari Imana ibivuze niko bizamera. Mwibuke Mose niko yabanye n'Imana. Imana ngo itigira utya, akabikora, bakabona igitangaza. Ati fata inkoni uyikubite ku rutare, haravamo amazi. Ntavuga ati ibyo bintu wowe bishoboka bite, oya, ahubwo akavuga ati kubera ko Imana ibivuye mu kanwa kayo, agafata inkoni akubita ku rutare, amazi akaboneka. Kwizera tukuvanemwo logique, tukuvanemwo intekerezo, tukuvanemwo ubwenge bw'umuntu, ahubwo tuvuge ngo kubera ko Imana ituruta cyane, ifite umwuka w'ubwenge, ifite imbaraga nyinshi. Haleluya. Ahubwo kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo ry'Imana. Wa mugaragu rero Imana yaje gusohoza icyo yavuze, icisha mu nzira zayo z'ubwenge ikoresheje ibibembe bidafite imbaraga, bidafite kwiruka, bigenda binonagira. Ngo Imana itiza imirindi yayo ibibembe, ngo biragenda bijyaho ku rugerero, aho ababisha babo bariho baterera. Ngo babisha babo bumva abanzi babo bariho batera, ngo bumva imirindi myinshi, batangira guhunga. Ariko mu bifatika by'amaso nta mirindi yari ifite, nta mirindi yari hari, kuko nta n'ibirenge bisanzwe wakumva, kuko umunyabibembe aragenda nonagira kugira ngo adatoneka ibirenge bye. Ariko Imana ikoresha ibyo bitari mu bwenge bwacu kugira ngo itwereke imbaraga no gukomera kwayo. Byo bibembe biragenda bifite imyago yose, bifata n'amafarashi basize baziritse aho, birabagarurira. Ngo barira aho ngaho, baravuga atari kubyo dukora si byo, reka tujye kubwira bene wacu ko twabonye iminyago. Ahubwo basubiye inyuma babandi baravuga ati ibyo nabyo bishoboka bite? Ngo ariko baragenda barareba,
basanga ibyo bari banyaze byose, ibyo bari batunze byose babisize aho bahunze kubw'ubwenge bw'Imana. Iki cyo kitwereka nuko Imana icyo yavuze iciye mu kanwa kayo Elisa yagomba kugisohoza ititaye ku myumvire ko abantu babyumva cyangwa ntibabyumve, ariko igasohoza icyo yavuze. Haleluya. Wa mugabo ko byaje kugenda ngo baje kumushyira ku muryango, kubera ko nanone mu kanwa k'Imana binyuze kanwa k'Imana kanyuze mu kanwa k'umuhanuzi, amagambo y'Imana aciye mu kanwa k'umuhanuzi, kubera ko yavuze ngo uzabireba ariko ntuzabirya. Ibyo ni ihame. Ngo wa mugabo aramukandagira, bariho bakira iminyago, bakira ibyo kurya, wa mugabo mukandagira mu muryango arapfa, nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze. Ariko abizeye batitaye ku nzira biri bunyuremo barabyakiriye, bakiriye ubutabazi. Natwe rero agakiza kazwana na Yesu, kandi Yesu ni ijambo rye. Abantu benshi bananiwe gukurikira Imana nuko bananiwe kwizera, bananiwe kwizera ubutumwa bwiza bumvise. Barabipinga cyangwa bavuga ati ni amagambo, bati ni babandi, bati ni bya bindi, ariko kubyumva sindwana no kuvuga ngo se ibyo bishoboka bite. Nkizera ubutumwa bwiza numvise byaduhejeje kwizera, byaduhejeje guhindukira, byaduhejeje guhinduka bashya. Haleluya. Kwizera kutuzanira kwezwa, kwizera kutuzanira imbabazi. Muri buke nkuru za Aburahamu yacumuye nk'uko abandi bose bacumura, ariko yari afite kwizera gukomeye. Ijambo ry'Imana rikambwira ngo kwizera kwe haleluya, kwizera kwe kwamuhanirije no gukiranuka. Kwizera kwa Aburahamu kwamuhanirije, byahwaniyemo no gukiranuka. Imana kubwo kwizera kwe, mwabyumvise ko inezezwa n'umuntu yizera, ifata ibyaha bya Aburahamu irabyirengagiza, irebye kwizera kwe gusa. Ahantu henshi mu nkuru nyinshi Yesu yajyaga ahura n'abantu bamwizeye bakamukurikira, bakizera ko abasha kubakiza, bakizera ko abasha guhindura ubuzima bwabo. Yesu avuga ngo genda, kwizera kwawe kuragukijije. Rero umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Imana igihe cyinshi igitureba igapima kwizera kwacu, ikadukorera imirimo n'ibitangaza kubera kwizera dufite. Ariko ndakubwira wowe ukurikira Imana, wowe wizeye Imana, igwizemo, iyongeremo amagambo y'Imana, ba mu buzima bwumva amagambo y'Imana, ugerageze kuba ahantu babwira amagambo, uvuga amagambo y'Imana, ubwirizwa amagambo y'Imana. Uko tuyumva niko turushiza kwizera. Kwizera ko umuntu buriya igipimo cyako, umuntu ufite kwizera guke kukwereka igipimo cy'ijambo riri muri we. Umuntu ufite kwizera kunini kwagutse, nawe igipimo cy'ijambo ry'Imana niko kingana. Igipimo cy'ijambo ry'Imana ni nacyo gipimo cyo kwizera kwacu dufite. Iyo tushaka kuzamura rero kwizera kwacu, tuzamura kumva amagambo y'Imana, kuyatekerezaho, kuyasoma buri munsi. Haleluya. Kwizera kuzanwa no kumva. Ariko impamvu tutagira kwizera gukomeye ni uwuhe mwanya umara, ni ibiki umara wumva, kuko ibyo wumva nabyo nibyo wizera. Haleluya. Ibyo wumva umara mu mwanya, ibyo utindamo nibyo nawe wizera. Ako kwizera Imana niko gufite umumaro, kuko niko kutuzanira guhabwa icyo twifuza, guhabwa umugisha uturuka ku Mana. Kwizera, haleluya, turavuga kwizera cyane kubera ko niba Imana ivuze ngo umukiranutsi azabe, dukeneye kubaho. Kandi niba Imana ivuze ngo kubaho k'umukiranutsi nyine kuzazanwa no kwizera, kandi dukeneye kubaho. Imana ntabwo ivuga kubaho gusa ngo ivuga ubuzima buri aho gusa, ni ukubaho kuzuye, ni ukubaho k'ubuzima bwuzuye. Haleluya. Bwuzuye ni ukuvuga ndashaka kuvuga iki? Bwuzuye mu marangamutima, bwuzuye mu mubiri, bwuzuye mu bugingo, bwuzuye mu mwuka. Ni ubuzima buzima nyine. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Kubaho, kuba ndiho, kuba mbyizeye, kuba nezerewe no kuba ndiho, nuko nuzuye. Ntabwo ndiho igice. Mu buryo bw'umwuka ndumva ndiho, mu buryo bw'umubiri ndiho, mu buryo bw'ubugingo
ubugingo ni mu marangamutima, ni muri za emotion. Ndumva ntacanganyikiwe, ahubwo ndumva ndi soba, ndumva ibitekerezo byanjye biri ku murongo. Ubwo nibwo buzima bwuzuye. Haleluya. Hari igihe twumva twibeshya abizeye Kristo cyangwa abarokore abariko mvuga, hanyuma kuvuga uti ndi mu mwuka, kuvuga ati nizeye Imana, ariko umubiri wawe iyo utameze neza, yenda harimo uburwayi cyangwa harimo ubukene bwinshi, nibaza ko ubwo buzima butuzuye. Ariko iki Imana idushakira ubuzima bwuzuye, haleluya, ni ukubaho twuzuye nyine. Mu marangamutima umeze neza, mu buryo bw'umwuka wawe urumva usabanye n'Imana, urumva utinya icyaha, urumva hari ahandi hantu uri, no mu buryo bw'umubiri. Niyo mpamvu tubona ba Pawulo ntacyo bigeze bakena, bubahaga Imana, bari bafite ubutunzi, bari bameze neza. Ntabwo twavuga ngo agakiza, hari ukuntu twafata agakiza ko katariko, tukumva n'agakiza n'akabantu b'abakene badafite icyo kurya, n'agakiza n'akabantu badafite icyo bambara. Oya, ahubwo agakiza katuzanira kuzuye, kwakira ubuzima bwuzuye. Twakirira kubera ko muri Kristo twakiriye uburuhukiro, twakiriye umudendezo, twakiriye kugubwa neza. Kubera ko ni Imana ikiza indwara imibiri yacu, ngo ni insengero z'Uwiteka. Rero niba Kristo naramuhaye umubiri wanjye, ugomba kuba ari mutaraga. Niyo twakiriye uburwayi tujye turwara, ariko turabwanga duhagaze mu ijambo ry'Imana. Tuvuga ngo mu mibyimba yawe niho twakiriye indwara zose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uko kwizera ijambo ry'Imana kuduhesha gukira. Haleluya. Ngo nibyo rero Imana ivuga, ngo umukiranutsi wanjye azabeshwa no kwizera. Namenye icyo mvuga kuri situation yose ariho acamo, akamenya icyo ijambo ry'Imana rivugaho, icyo kizamuzanira ubuzima. Noneho kuba dufite amagambo y'Imana tukayizera, atuzanira gukira indwara. Haleluya. N'Imana itungisha ngo umukiranutsi ntazagira icyiza kena, niko muri Zaburi havuga. Dawidi yaravuze ngo dore ndashaje, ngo ariko sindabona umukiranutsi arekwa, ngo cyangwa urubyaro rwe rusabirize. Ni ukuvuga ngo ubukene nta hantu Imana ivuga ngo tuzakena, kubera ko hari amagambo avuga ko tuzatunga, tuzakira, tuzahabwa ibifatika. Tuyahagaramo tukayizera, akatuzanira ibyo dukeneye. Ariko mwibuke ko uku kubaho ni umukiranutsi. Imana ivuga umukiranutsi ni ndetse, uyu mukiranutsi uzabeshwaho no kwizera, ni umukiranutsi, ni umuntu wavuye mu byaha abiheshejwe no kwizera Kristo. Ni umuntu wagendeye mu buzima bwo kwera abuheshejwe na Kristo. Uyu ni uzabeshwa. Noneho niwe, kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nidukura ibishimwa mu bigawa, akanwa kacu kazahinduka nk'ak'Imana. Niba Imana yavuze ngo ibi nibiyeho, umwijima nutandukanye n'umucyo, nanjye umukiranutsi, nanjye wahaye ubuzima bwa Kristo, nanjye wahindukiye, mbasha kubivuga bikaba. Niko kwizera. Noneho kubera ko Imana yabivuze bigafatika bikaba. Ariko uyu ni uyu mukiranutsi. Rero turebe umukiranutsi, ntabwo ari umuntu wari wese ngo ninza nsoma ijambo ry'Imana kandi nivanga mu byaha, nivanga no mu by'Imana idashima, ngo nindangiza ngo nizere amagambo y'Imana kubera ko ngo nindangiza mbyature. Oya, kwizera k'umukiranutsi, haleluya, umukiranutsi wanjye ntabwo ari umuntu wari wese, ni abantu batoranijwe, ni abantu biswe abakiranutsi. Nibyo ngushishikariza nawe uyu munsi iki gitondo, ngo ujye mu rutonde rw'abakiranutsi b'Imana, kugira ngo ubeshweho no kwizera, kandi kwizera amagambo y'Imana ivuga. Reka turebe uyu muntu wahindukiye. Tujye mu Efeso ibice 4, duhere ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 24. Uku kwera, uku guhinduka umukiranutsi kutuzanira iyo twizeye amagambo y'Imana noneho agafatika. Haleluya. Niyo mpamvu abantu bakiranuka akenshi batura ibintu cyangwa bakabivuga tukabona birabaho, noneho ukavuga turiya muntu afite impano yo kwizera. Oya, ahubwo cyamuhesheje kwizera hanyuma akabona ifatika nuko yabyizeye nk'umukiranutsi. Ni umukiranutsi wongeye kwizera nyine hanyuma bikamuzanira ibifatika. Ntabwo ari umuntu wari wese. Efeso ibice 4 duhere ku murongo wa 17. Imana yacishimwe cyane. Ititiri iravuga ngo kwera kuzanwa na Kristo kuba pagani bahenebereye. Umuntu wari umupagani
ni ukuvuga umupagani ni umuntu utarizeye Kristo, ni umuntu utarahaye ubuzima bwe Kristo. Ariko uku guhenebera ni ugushiramo ubuzima. Ikintu cyahenebereye ni ikintu kidakura nk'uko cyakagombye gukura, ni ikintu gifite ubuzima cyakagombye kuba gifite, ni ikintu cyashizemo ubuzima. Haleluya. Ubupagani nabwo butuzanira guhenebera, ubuzima bukaba nabi. Tujye tubana abantu bijanditse mu byaha, ubuzima bw'ubona rwose bumeze nabi. Kubera iki? Ubwo bupagani, ibyo byaha byamuhesheje kugira ubuzima butaryoshye, bumeze nabi, ubuzima butishimye. Umurongo wa 17 baravuga ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo, uko bitekereje nuko ayobowe nuko abikora. Ntacyo atinya, ntawe atinya, ntawe yubaha, ibyo yobowe byose bijya akora. Ubwenge bw'uwo buri mu mwijima, kandi ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Ntabwo bari mu nzira ijya mu ijuru, bari mu bupagani, bari mu buzima budashimisha Kristo, bari mu buzima bunyuranye n'ijambo ry'Imana. 19 kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Bafite irari ryinshi, kwifuza kwabo kubayobora gukora ibyo bashaka. Ariko mwebweho, haleluya, ariko mwebwe mwemeye Kristo, ngo ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo. Mwebweho, twebwe, yewe nawe, niba warize Kristo, niba uri umwana w'Imana, ntabwo twize Kristo dutyo. Niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu, amagambo y'Imana twize ntabwo ari kwitwara tuyoborwa n'irari, oya, nayo kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Twe twizwe Kristo nk'abantu bamwizeye, tuvuga ngo none ubuzima bwacu turabumuhaye, twemeye kuyoborwa nawe, niko dukizwa. Ni ukuvuga ngo noneho singishaka kuyobora, noneho singishaka kugenda uko nshaka, ahubwo ubuzima bwanjye ndabuguhaye unyobore. Niko twigishijwe Kristo. Singishaka kuyoborwa n'irari ryanjye, singishaka kuyoborwa n'uko umubiri unjyana, ahubwo ubuzima bwanjye ndabuguhaye kugira ngo ari wowe wenyine Kristo, ijambo ryawe rinyobore, rinyigisha inzira. Haleluya. 22 bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera, ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana. Tugomba kuva muri ubwo buzima bwo kwifuza gushukana butuma ubuzima bwacu buhenebera, ubuzima bwacu buzima. Haleluya. Ubuzima bwacu butagira imbaraga. Tugomba kuva muri ubwo buzima tukakira ubuzima bushya. 24 mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera, bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Haleluya. Umuntu wese yifuza gukora neza, akifuza kugenda mu ngeso nziza, akifuza kudakora icyaha. Ariko iyo tutaraho ubuzima bwacu Kristo, ntabwo twabibasha, kuko nta mbaraga dufite zo kubyivanamo. Igihe cyose tutemeye ko kuba ubuzima bwacu Kristo, tutemeye kwizera Kristo, kumwizera ni ukwakira aya magambo twumva, twigishwa, twumva ku maradiyo, twumva ku mateleviziyo, twumva kuri YouTube, twumva ayo magambo yose y'Imana, ntitujye kuyagishaho impaka, ahubwo tukayakira. Bidutwaye iki kuyakira tukayagerageza, tukareba ko ubuzima bwacu, hari igihe abantu nahagarara nk'ubu ntanga ubuhamya, nkambwira nti ubuzima bwanjye bwarahindutse. Ubuzima bwanjye bwa kera ntarakira Kristo ntabwo busa n'ubwa none naramwakiriye. Ndumva hari amahoro nakiriye, ndumva hari ubuzima bushya nakiriye, ndabibona neza ko hari umunezero n'umudendezo ngenderamo. Noneho wowe ntubyizere ibyo nkubwira, ntiwizere ko iryo jambo kuko ari ukuri, ukavuga uti ibyo ni amagambo cyangwa arashaka gushyushya inkuru. Ariko ijambo ry'Imana ndakubwira, wowe unyumva uyu munsi, ijambo ry'Imana ni ukuri, rifite imbaraga zihindura iyo turyizeye, iyo twizeye. Haleluya. Iyo twizeye amagambo nk'uko ari, twakira ubugingo, twakira umunezero, twakira amahoro, twakira gukira,
twakira ubuzima bushya nyine. Amen. Hari ijambo ritubwira muri Matayo ibice 6, ni inkuru tuzi kavuga ngo Imana kwigaburira inyoni zo mu kirere zidahinga, kuki twiganyira? Ikambika uburabyo bukambara neza cyane bwarushije na Salomo, kuki tuvuga ngo tuzambara iki? Ko data wo mu ijuru abizi ko tubirusha agaciro, yaburute kubiduhana byindi. Ariko aya magambo iyo tuyumvise atuzanira gukanguka, tukizira, uzikora ibyo. Imana yandemye mu ishusho yayo, yaburite kunyambika. Imana yandemye mu ishusho yayo ikampindura umwana, yaburite gutekereza ko nkeneye icyo kurya. Noneho ko dutekereza ku magambo nuko tuyibwira, tukakira umunezero, kuko icyo tubuze ubuzima ni uguhagarika umutima, ni ukugendera mu bwoba. Kwizera ko umuntu iyo twakiriye kwizera dutandukana n'ubuzima buremereye bw'ubwoba, dusa n'abari mu bintu bifatika, nubwo tutarabibona ariko tugenda tusa n'ababifite. Noneho bikaduhera umunezero, bikaduhesha umunezero. Ni izo mbaraga zo kwizera. Yesu yakiriye kwizera, yarimo kwizera we n'Imana. Kwizera kumurenza imibabaro yari wacamo, kumuhesha kubona ijuru n'icyubahiro azambikwa. Noneho akajya anezerwa no kumva icyo cyubahiro cyambaye, akajya anezerwa no kumva iyo nsinzi ayifite, kandi akiri mu gutotezwa nawe yaje gucungura. Kubera kwizera gusa arabyizeye ko ibyo yasezeranijwe azabibona, ko yabisezeranijwe niyo kwizerwa nyine. Haleluya. Natwe kwizera kuduhesha amaso yo kurenza, kuduhesha imbaraga zo kurenza imibabaro ducamo, tukizera ubuzima bundi. Ukavuga uti uyu munsi nubwo nawe ndababazwa, uyu munsi nubwo bitameze neza, ariko nizeye Imana yanjye ivuga gutya ko itazankoza isoni, itazantererana. Kubera ko ari ku ijambo ry'Imana ndayitegereje, ntegereje iki ijambo ry'Imana rimbwira, kubera ko ni Imana itajya yivuguruza. Ntabwo ngo witinya, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ukabona muri situation ubona rwose isoni zakwegereye, ukavuga utari ko Imana yanjye si kwivuga. None ugatsindishije kubera kwizera, ukakira imbaraga zidasanzwe ziguhesha kunesha ibyo uruhucamo kubera kwizera. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikabwira ngo erega uzaca mu mazi ntazagutembana, uzaca mu muriro ntabwo uzashya, kubera ko nzaba ndi kumwe nawe. Kwizera kuko kubwira ngo rero kubera ko ari Imana yabivuze, witinye icyo uruhucamo. Ubu ntabwo uri ugicamo wenyine, uri kijyanamo na Kristo Yesu, ari kumwe nawe niwe uba kubashisha kugicamo. None ko kwizera kugatuma unyura mu bintu imbaraga zigucishamo, abandi bantu bakureba bakavuga ati ariko uriye ni uri ucamo kiriya kigeragezo cyangwa si we. Umuntu akavuga ati niba ari igihe byari biriho ntabwo nabibasha, ariko nawe uri ukinyuramo ntabwo wakwirata izo mbaraga, ahubwo ni iza Kristo udushoboza byose, ngo mbashishwa byose na Kristo mpa imbaraga. Kwizera rero gufite ubushobozi bukomeye, gufite imbaraga zikomeye zitwimura, zikatuzamura, zikaduha umunezero, zikaduha gutinyuka. Haleluya. Zikaduha ubutsinzi, zikaduha imbaraga zo kwihangana. Uko kwizera kuzamura kwihangana kwacu. Noneho twazava muri bya bindi bituruhije. Haleluya. Twazava muri bya bindi bituremereye, tukazavamo turi intwari zo kwizera, tubasha gukomeza n'abandi babinyuramo. Niki Imana ibikorera burya cyane, itanga izo mbaraga kugira ngo nunabicamo nawe uzakomeza abandi, ngo mukomeze amava atentebutse. Ngo kubera ko Kristo yababajwe no kugeragezwa ubwe, ngo abasha gutabara n'abageragezwa bose. Kubera iki? Imbaraga zo kwizera zamuhesheje kwihangana ibyo yanyuzemo, kandi zimutegurira kuba natwe uyu munsi iyo tumwizeye, uyu munsi iyo tumutabaje, aduha imbaraga zo kwihangana. Kubera ko arabizi, yambaye umubiri azi kubabaza, yabaye mu bantu azi uko bananiza, yariwe n'inzara azi ko bimera, arabizi. Noneho arabyakira ko yabashishijwe nabyo no kwizera Imana se. Aravuga ati data ndabizi ko atandeka, ndabizi ko atampana, agahora mwiringiye, agahora mwizeye, bikamuhesha akizera amagambo y'Imana, bikamuhesha imbaraga zo kunesha, akava mu kigeragezo adatukishije Imana,
imana ye ihabwa icyubahiro. Uko niko natwe tugomba kugenda mu kirenge nk'icya Kristo. Imana iravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho nta kizamutinyisha. Haleluya. Zaburi igice cya mbere. Amen. Zaburi igice cya mbere haravuga ngo abantu bibwira iby'amategeko y'Imana, uwo muntu wibwira ibyanditswe ngo ameze nk'igiti cyatewe hafi y'amazi. Reka tuhasome Zaburi igice cya mbere. Abantu bakunda gusoma ijambo ry'Imana, kandi nawe utabikunda ndabigukundishije. Usoma ijambo ry'Imana rifite imbaraga zihindura. Zaburi igice cya mbere. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicare n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, niyo yibwira, niyo atekereza, niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Ntabwo ngo twigwijemo iby'Imana ivuga. Uwo nguwo rero uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'imigezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya. Uyu muntu wizeye amagambo y'Imana, kuyishimira ayishimira kubera ko yayizeye. Kwizera ayo magambo niko kwamuheshe kuyishimira, akayishimira nk'amagambo afatika, akayishimira nk'amagambo azana ubuzima. None uyu muntu wibwiye amagambo y'Imana akaba yatekereza ku manywa na nijoro akayishimira, ngo yameze nk'igiti cyatewe hafi y'amazi. Haleluya. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto mu gihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma. Uyu muntu ufite amagambo y'Imana, nubwo yaba ashonje ntushobora kumenya ko akeneye, ntushobora kumenya ko ashonje, kubera ko anezerewe. Mu maso ye harakeye, nta pfunwe agira, mu maso ye harakeye. Haleluya. Hari inkuru z'umugore ngo wari ingumba witwa Hana, yagiye imbere y'Imana ababaye cyane, ngo ariko umugaragu w'Imana atangiye kumbwira amagambo y'Imana, amubwira ngo genda icyo wifuza ukibone. Ijambo ry'Imana amubwira ngo Hana ntiyongeye kugira ipfunwe ukundi, kubera ijambo gusa. Araryizera, araryumva, rihindura mu maso he, ngo ntiyongera kugira ipfunwe ukundi. Aya magambo atuzana ubuzima. Hana ntabwo yavuyeho ipfunwe kubera ko yasamye, yaratarasama, yarataragera no mu rugo. Uwo mwanya akimara kumva ijambo ryiza, araryizera, araryakira, rihindura umutima we, rikuraho yamarira mu maso, rizana gucya mu maso, ngo ntiyongera kugira ipfunwe ukundi. Ko ryaje rirarema, rimaze kurema igitangaza, araryizeye, yakiriye umwana nubwo ataramusama, nubwo atarahura n'umugabo we, ariko ijambo riremye ikintu kidasanzwe muri we. Muri ubwo buzima yakira ubuzima, ariko ubundi yarameze nk'uwapfuye atarahabwa n'ijambo. Ubundi yarafite ngo amarira menshi n'amaganya menshi, atabasha kurya, umuntu utarya arapfa nyine, atabasha kuryama, ngo aragenda yikubita mu rusengero. Yarakeneye ijambo, kandi ijambo ryamanuka nawe akaryizera, yaryizera rigatangira kuzana ubuzima. Rero umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera aya magambo meza y'Imana. Iyo tuyakiriye tukayizera, azana ubuzima. Rero uko kuyizera no kuyakira niyo irimo ikijambo rivuze. Iyo tutakiriye amagambo y'Imana ntacyo akora muri twe, ntacyo ahindura muri twe. Umuntu wumvise amagambo y'agakiza ntayakire, aracyari umupagani, aracyagenda mu nzira y'ibyaha. Ariko uwayakiriye akayumva, yamuzaniye guhindukira no guhinduka umwana w'Imana, no kwakira imigisha yose iva mu Mana. Haleluya. No kwakira umudendezo uturuka ku Mana. Umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Dukeneye kubaho, tutari ba bantu bicuza ngo kubaho kubira imbere bimara iki, tutari ba bantu bavuga ngo kuki ndiho, tutari ba bantu bavuga ngo iyo mba ntarabayeho. Ahubwo tunejejwe no kuba turiho. Reka mbabwire ibanga, ikiduha umunezero kuba turiho nuko turaba umumaro. Hari umuntu ushobora kuba nta no gushobora, hari abantu tubereye umumaro, hari abantu tubereye ibisubizo, hari abantu tubereye umugisha, tubereyeho abandi.
iyo rero hari icyo umariye umuntu, ubuzima bwawe bumva ari ubuzima nyine. Ikitubuza ubuzima n'igituma ubuzima bwacu butaryoha budasharira nuko turiho twumva ntacyo tumaze. Ariko reka nkubwire iki, kuba tukimaze nuko Kristo yaje kuduhesha agaciro, yaje kuduhindura umumaro, kugira ngo nitumara kwakira ubuzima natwe tubaho abandi. Nitumara kwakira aya mahoro yo muri Kristo natwe tuyahesha abandi, natwe tuyababwire, natwe tubabwire aho aturuka, natwe tuyabahe. Haleluya. None iyo wumvise hari icyo, hari umuntu uzamuye, hari umuntu ukuye mu mubabaro, hari umuntu uruhuye, hari umuntu bw'amagambo y'ubugingo, nicyo kiguhesha agaciro. Ako gaciro niko buzima rero. Kubaho umukiranutsi wawe ukagenda wumva uremereye, ukagenda wumva uri fier, ukagenda wumva uriho nyine hari impamvu uriho. Ariko uzi kumva nta mpamvu uriho, ndashaka kubwira umuntu ushobora kuba unkurikiye ukaba wibwira muri wowe ukavuga ati nta mpamvu ndiho, kuvuga ati ubundi maze iki, ese ubundi. Ariko reka mubwire, akira Kristo muri wowe, ubuzima bwawe burahinduka, wumva uri umumaro, kuko yatugize abagaciro. Yavuze muri abagaciro. Ijambo ry'Imana ko tubwira muri abagaciro gakomeye. Yamara kuduhindura agahindura umucyo, atugereranya n'ibintu bikomeye by'agaciro. Muri umucyo w'isi. Haleluya. Isi irabakeneye. Urumva kuba umunyu, muri umunyu w'isi. Mukeneye, hari abantu mukeneye kumva kuzana ubuzima bukaryoha bukagira agaciro bukongera kwa buzima. Haleluya. Ariko umukiranutsi tugomba kumva rero turiho nk'abakiranutsi, ariko ushobora kuba nkurikiye utari muri Kristo, utitwa umukiranutsi. Ubuzima bwawe rwose kwizera, sinzi icyo wawe wizeye, ariko nta kindi dukwiye kwizera, kuko izina rya Kristo niryo twizera, ko niryo tubonamo agakiza, niryo ryonyine dukeneye kwizera. Ibindi twizera biraducika, ibindi twizera abandi twizera baraduta, baratwihakana, barahinduka, baba bandi. Umuntu wizeye rwose ejo akahinduka undi mushya, kubera ko ni umuntu nyine, cyangwa akagucika agapfa. Haleluya. Cyangwa tukizera ibintu byose n'ibintu n'abantu bizashira, ariko twizera izina rya Kristo ribonemo ngo agakiza, ribonerwamo agakiza, niryo ryonyine rikwiye kwizerwa. Hanyuma uyu mukiranutsi wizeye izina rya Kristo azabaho, ubuzima bwe buriho, kuko ijambo niryo rimubwira ngo baho. Haleluya. Ijambo ry'Imana, babwire nuko umwanzi ajya duteza kutizera ijambo ry'Imana. Umwanzi akatubeshya, umwanzi akadutwara umwanya, akatwereka ko nta gihe dufite, akatwereka ko hari ibintu by'umumaro byo kumaramo umwanya munini, ariko ni ikinyoma. Kuko ubwenge bwose no kujijuka kose ni ukumenya Imana, niko yewe yavuze. Haleluya. Ubwenge, kujijuka ni ukuva mu byaha, kumenya Imana nibwo bwenge. Kumenya Imana, kuko nta kintu na kimwe Imana, iyo twizeye ijambo ry'Imana, niyo ituyobora, iduha umwuka wayo, none ukatuyobora gukora. Mwabyumvise wa muntu wibwira amategeko y'Imana muri iyi Zaburi dusoma ngo ikintu cyose azakora kizamubera cyiza. Kubera iki? Yizeye amagambo y'Imana, yayibwiye, yayatekereje. Icyo azakora iki? Kubera iki? Iri jambo rimuzanira umwuka w'ubwenge, umwuka w'Imana umuyobora icyo gukora, umubwira ngo iki si cyo, iki ni cyo, ahanyure ahantu hanyure, uyifatanye nawe, uyu ntifatanye nawe. Umwuka w'ubwenge, umwuka w'Imana utuyobora. Ijambo ry'Imana ngo nzakugira inama, nzakuyobora, nzakwigisha, ijisho ryanjye rizakugumaho. Ariko uyu ni umukiranutsi wibwiye amagambo y'Imana, ubuzima none bukabaho rero, akabaho kubera ko ariho ayobowe n'Imana. Uyu mukiranutsi ayobowe n'Imana, ikamubwira uko ishaka ko agenda, kuko ibyo bifite umumaro, ikamuyobora gukora ubushake bwayo. Imana yacu ishimwe cyane. Ndashimira Imana yaduhaye agakiza, kandi ndashimira Imana nawe utarabona agakiza, ko Imana Yesu Kristo nicyo ategereje, ni wategereje kugira ngo nawe uruhuke. Muri we twahawe uburuhukiro, muri we twahawe umudendezo, twakuwe mu buretwa muri Kristo Yesu, twaramwizeye, tuvanwa, gukurwa, gutwazwa igitugu n'ibyaha. Nicyo cyamuzanye,
aza kudukura mu buretwa. Ijambo ry'Imana ngo kera ntabwo twari ubwoko, ngo ariko none turi ubwoko. Aduhesha agaciro, aduha kwitwa bene se, aduha kwitwa abakiranutsi, aduha kwitwa abana b'Imana, atugarura agaciro umwanzi yari yatwatse. Rero ibi ntabwo tuvuga ibi ari byo muri histoire y'ibihumbi 2000 Yesu ataraza, ahubwo n'ubu ushobora kuba utwajwe igitugu n'icyaha n'umwanzi, ariko Kristo arahari kugira ngo akuvane muri ubwo bubata. Kristo Yesu arahari kugira ngo akuruhure, hanyuma n'umwizera witwa umukiranutsi kandi ubona ukubaho. Haleluya. Muri Yesaya 55 dusa n'abagana ku musozo, ndayikunda cyane. Yesaya 55 Yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe nazi, nimuze mugure munywe, nimuze mugure vino n'amata, mudatanze ifeza cyangwa ibindi. Niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Niki gituma mukorera ibidahaza? Ntibwaburetwa umuntu akapfunika cyane kubera ko ataza hashakira nyine. Mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Haleluya. Iyo dutekereza ku magambo y'Imana, Imana yatuvuzeho, Imana itubwira buri munsi, wumva hari ukuntu byibuha, wumva hari ukuntu byibushye muri wowe, wumva hari ukuntu uremereye muri wowe, kubera ko ari amagambo y'Imana. Nimuze mwumve, nimuze murye amagambo y'Imana, nimuze mwumve, nibwo ijambo ry'Imana rivuze. Mubone kurya ibyiza, iby'umumaro. Hari igihe twihitiramo ibitagira umumaro tugahitamo ibitwica kubera ko turi muri Kristo Yesu, ariko iyo turi muri Kristo adutoraniza ibifite umumaro. Haleluya. Ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. None ubugingo bwacu tugiye twumva turi munezero, tugenda indirimbo muri twe kubera ko twahawe amagambo y'ubuzima tuzanira ubuzima. Ndakubwira rero nkurikira, kandi wowe nkurikira ufite benshi bakuri inyuma nawe wabwira. Amagambo y'Imana tujye tuyahererekanya, nyakubwira uyumve, nurangiza nawe yabwira undi. Ngewe bijya biryohera cyane kuba nakurikiye nk'umuntu w'umukozi w'Imana cyangwa ijambo ry'Imana ubise ahandi nyine, biryohera cyane kurisubiramo ndibwira umuntu. Nanjye sa n'ubwiriza, nanjye sa n'umubwira, kubera ukuntu naryakiriye, kuko ibintu by'ubwami bw'Imana ntabwo ari byo kugundira. Iyo tubihawe natwe tubihereza abandi, nabo bakabihereza abandi. Nuko ubutumwa bwatugezeho bwatekeye, bwavuye mu mahanga, buzanywe n'intumwa 12, ariko bukwira isi yose kubera ko burahererekanywa. Nanjye ubutumwa bwiza nkubwiye uyu munsi, haleluya, unyemerere ntubugire ubwiro, ahubwo gira undi usubiramo aya magambo, gira undi ubwira aya magambo, yakire, kuko kumva nabyumva biramuzanira guhumurizwa. Tuzi abantu benshi bagiye bahinduka, bakira umunezero, bakira umudendezo, bakira ubuzima bushya, baratinyuka, barakora, babaho. Ariko yari mu buzima bwo kumva ibye byararangiye, yaratsikamiwe cyangwa yaratwikiwe n'agahinda, ariko amagambo meza yayumva akamukura muri uwo mwijima, agakomeza ubuzima. Abakobwa benshi batwaye inda bakumva kutwara inda kwabo ari ubuzima burangiye. Abapfakazi benshi yabuze umugabo akavuga ati noneho yarangiye, ndasebye nta n'ukundi kubaho, ariko yakwakira amagambo meza y'Imana akakira ubuzima, akabaho, akanezerwa, akamenya ko ubuzima bugomba gukomeza. Abantu benshi bari mu byaha akavuga ati ariko ngiye ubura Imana yambabarira. Hano umukobwa umwe twarabanye cyane, none harambwira ati ariko wowe kubona namubwira ngo ibyo gakiza, ndambwira rwose Imana ni nziza, mubwira imirimo y'Imana, mubwira uko Imana ikora. Arambwira ati rego ujye wivugira, ati wowe nta byaha reguzi, ati ariko kunzi ntacyo nigeze nguhisha, ngiye ubona naza mu nzu y'Imana, ngiye ubona Imana yanyemera. Nawe ubwe atibabarira. Ariko reka nkubwire, Yesu ntabwo yazanywe n'abazima, yazanywe nabo, yazanywe nabo banyabyaha kugira ngo abahindure. Ntabwo yazanywe n'abantu bameze neza bakiranuka, yazanywe natwe, yakuye kure, yazanywe nawe wibaza ko Imana itakubabarira. Niko yatoranije ba Paulo, ibakuye mu bwicanyi bukomeye, mu byaha bikomeye, ibahindura abakozi b'Imana kubera ko bizeye ijambo ry'Imana, bahinduka abandi bantu Imana yifuza. Rero umukiranutsi wanjye, niko Imana ivuga, azabeshwaho no kwizera. Ngo ariko nasubira inyuma
umutima wanjye ntabwo uzamwishimira. Nava mu byizerwa ugatangira kugenda uko ashaka, ntabwo umutima wanjye uzamwishimira. Imana ibaha umugisha. Tubwire Imana ngo Mana dukomereze mu nzira yo gukiranuka, twigisha amagambo yawe, duhe inyota y'ijambo ryawe kugira ngo rituzamurire kwizera, tubone uko tubaho, tubone uko ubuzima bwacu bubaho. Nitwizera amagambo yawe tukayatura, azare mu buzima mu buzima bwacu. Azadukiza indwara, azatuvana mu bukene, azaduha ubwenge. Ibi byose Imana ivuga mu ijambo ryayo. Imana ibaha umugisha kubwo gukurikira ijambo ry'Imana, kandi Imana ibaha umugisha kuko mutari buryihererane muri bubwire benshi abo mu miryango yanyu n'inshuti n'abaturanyi, kugira ngo tubashe kwakira ubuzima buzima. Abantu bava mu buzima bubi bakira ubuzima bwiza. Mwakire neza ubutumwa bwiza bw'Imana. Imana ibaha umugisha. Reka nkunda gusenga, ariko mbwiye umuntu wifuza guha ubuzima bwe Kristo, nkamubwira ngo nyemerera dusubiramo amagambo. Aya magambo dusubiramo ni nk'isezerano dukorana n'Imana. Nk'uko umugore ajya kubana n'umugabo we bagakorana indahiro, bagakorana isezerano, niko natwe dukorana isezerano na Kristo iyo twemeye ko kumuha ubuzima bwacu. Rero nyemerera ngo utize aya magambo yo gukorana isezerano na Kristo kugira ngo umukurikire. Vuga uti Mwami Yesu, numvise amagambo yawe, nemeye guhindukira, nemeye kuba umwana wawe, unkure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unyobore mu nzira yo gukiranuka. Urakoze Mwami Yesu kumpaye agakiza, kandi guhera uyu munsi umwuka wera w'Imana anyobore. Urakoze Mwami Imana. Wewe wasubiyemo aya magambo ukavuga uti nkoranye isezerano na Kristo, nubwo waba uri wenyine, ukavuga uti uyu munsi kuri itariki kuri isaha nkoranye isezerano na Kristo, utangire kwegera abantu bavuga amagambo y'abakozi b'Imana mwengeranye, utangire gusoma ijambo ry'Imana, utangire kwinginga Imana mu mutima uti Imana hindura ubuzima bwanjye kugira ngo menye kuriho. Barakuvuga, baraguhamya, ariko nanjye ndashaka guhamya, kavuga imbaraga zawe zihindura umuntu mushya. Imana ibaha umugisha. Reka dushime Imana. Uwiteka Imana yacu, Imana iri mu ijuru, turagushimiye Mwami. Iki gitondo twongeye gushimira ko waduhaye kukumenya, ukaduha guhindukira, ubuzima bwacu bugahinduka bushya kubw'imbaraga zo kukwizera. Ijambo ryawe ritubwira ngo umukiranutsi azabishwaho no kwizera. Ni byinshi Mwami bituruhije muri ubuzima, abakurikiye abo twumva Mwami Imana ikomeye amagambo, ni benshi baruhijwe n'ubuzima Mwami, ubuzima burimo indwara, ubuzima burimo ubukene, ubuzima burimo ibibazo bitandukanye. Abandi basengeye kugira ngo kuko bakwizeye babeho batarwaye, babeho bataganya, babeho batari muri aka gahinda, babeho Mwami wanjye ubiyereka umunsi ku wundi, kuko uri Imana, ijambo ryawe ari rizima. Wavuze ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Reka rero kuko bizeye ijambo ryawe, n'ubu bizeye iryo bumvise, Mwami ubazanire ubuzima buzima, babashe kuguhamya kandi benshi baguhindukirire. Urakoze kubw'uyu munsi. Ubaha umugisha, bahana umugisha n'imiryango yabo n'ababo, bahana umugisha Mwami Imana ikomeye n'ubwoko bwabo. Niko turi hano Mwami tusaba kugira ngo umugisha uhe umugisha igihugu cyacu. Iki gihugu gihe benshi bakwizera Mwami, kugira ngo bagende bakiranuka mu izina rya Yesu Kristo, badatwaje ubwitugu n'ibyaha. Duhesheje umugisha iki gihugu Mwami, ngo kibe igihugu cy'abantu bakwizera, bakubaha, bagendera mu bushake bwawe, nawe ukabishimira. Urakoze kuri Imana yumva gusenga Mwami. Nanjye ndagushimiye umwanya mwiza umpaye, ubuntu bwawe bwo kuvuga ijambo ryawe Mwami, ibyo ndabigushimiye. Urakoze rero ko wabanye natwe, kandi ijambo ryawe ritari bugende gusya, ahubwo ribuhindure ubuzima bwacu bukaba bushya. Ishimwe rero n'icyubahiro n'ibyo nyakubahwa uno munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza.